President of Russia, Mr. Putin. President w'Uburusiya nyakubahwa Vladimir Putin, dukeneye ubufasha bwawe hano muri Mozambique. Turi gupfira hano muri Mozambique. Ingabo z'u Rwanda, ingabo za Afrika y'Epfo n'ingabo za Zimbabwe bari kwica abantu hano muri Mozambique. Bari kwica abantu babere batagira icyaha hano muri Mozambique. Bari kwica bere badafite ikosa na rimwe, uretse gusa kuba bari kwigaragambya barekara mu burenganzira bwabo hano muri Mozambique. Ubu ngubu hashize imyaka 50 ya fake independence, ni ukuvuga ubwigenge bw'ikinyoma. Nta kindi badukoreye uretse kudukorera ubucakara. Turarambiwe, ntabwo tukibakeneye. Tukeneye ubwigenge, dukeneye kubaho twigenga. Rero turi gusaba ubufasha bwawe nyakubahwa Putin, perezida wa Burkina Faso Ibrahim. Dukeneye ubufasha bwawe muri Mozambique. Dukeneye ubufasha bwawe, turagukeneye hano muri Mozambique. Turagukeneye ngo uzutabare, turagukeneye ngo uzuturwane wo hano. Ubu nta kindi dusigaye uretse twebwe n'imiryango yacu na Venancio. Rero dukeneye kuza kugira ngo dufashe kurwanya ibi bisahiranda. Turananiwe, turarambiwe n'aba bantu batugirira nabi. Aba bantu bari kutwica. Dukeneye abayobozi mu gihugu cyacu, ntabwo dukeneye ibisambo. Dukeneye abayobozi b'ukuri, dukeneye abayobozi b'ukuri nka Venancio, nka Ibrahim, nka Putin. Nibo bayobozi dukeneye mu gihugu cyacu, ntabwo dukeneye ibisambo. Ntabwo dukeneye abashabitsi, ntabwo dukeneye ba mukerarugendo ngo batuyobore. Frelimo n'agatsiko k'abantu bibereye aho gusa bari mu bushabitsi, ntabwo ari abayobozi. N'agatsiko k'ibisambo. Dukeneye abayobozi b'ukuri muri iki gihugu cyacu. We need true leaders in our country. Muito obrigado a todos. Primeiro, agradecer a Deus pela vossa presença, pela vida de cada um. Kora ku mutima wa buri wese muri twebwe kugira ngo habeho umucyo mu mitima yacu, kandi dushobore kubona ukuri n'ubutabera. Ikindi kandi umwe muri twebwe ashobora kuba umwe mu basirikare babahora Mozambique. Turashimira Imana yacu kubw'imbabazi zayo no kubw'urukundo rwayo rutagira icyo rushingiraho, ndetse n'umucyo mwinshi urimo urabagirana kuri Mozambique. Ndababwira ukuri, hazaba umucyo kuri Mozambique. Mozambique izaba igihugu gikomeye. Mozambique izahinduka igihugu gikomeye. Ibi ndabisubiramo inshuro nyinshi. Mozambique izahinduka igihugu gikomeye. Ariko tugomba kubanza kwihanganira bimwe bikomeye turi gucamo. Mu by'ukuri dushobora guhura n'ububabare, dushobora guhura n'ubutotezwe, dushobora guhura no gutotezwa, gucika intege mu nzira n'ibindi. Ariko mwibuke ko urunguru ari urugendo rudashobora gusubira inyuma. Tugomba kubohora igihugu cyacu, abaturage bacu, ndetse no kubohora ejo hazaza heza h'abana bacu n'abuzukuru bacu. Turabizi ko tuyobowe n'igitugu cy'ubugome bukabije. Ariko vuba aha ngaha twabonye abapolisi binjira mu nyubako ndetse no mu ngo zacu, bari gushakisha abigaragambya, bari gushakisha uwo ari we wese batekereza ko ashobora kwigaragambya. Ibi bintu birakabije. Kandi ikibitera ni uko abayobozi baje kumenya ko abantu bunze ubumwe kandi bakiyemeza kurwanya igitugu. Intambara yacu izakomeza kandi tuzayikomeza nta nkomyi. Twinjiye muri uru rugamba kandi tugomba gukomeza kujya mbere, kandi twarabyiyemeje. Urugamba ruzakomera cyane mu bihe biri imbere. Icyakora ingingo y'ingenzi ni uko urugamba ruzakomeza kugeza igihe habaye amatora meza, ndetse no kugeza igihe amajwi yatanzwe n'abaturage abaruwe neza. Igihe cyose iki kibazo kigikomeye kandi kitarakemuka, imyigaragambyo n'imidugararo bizakomeza nta guhagarara. Iyi ntambara izakomeza kugeza igihe hazabaho amasezerano ayo ari yose azaba agamije guhagarika ishimutwa ry'abantu. Bizakomeza kugeza igihe hazashyirwaho ingufu mu gukemura ibibazo by'urubyiruko rwa za miliyoni zihura n'ubushomeri,
kwiheba ndetse n'umubabaro ukabije. Tugomba kwita ku marira y'urubyiruko rutazi neza hazaza harwo, rukaryama nijoro ariko rutazi uko buza gucya bimeze. Ntabwo iki ngiki cyari ikibazo cy'umutekano gusa, ahubwo harimo kubura amazi. Iki ntabwo ari ikibazo cy'umutekano gusa cyangwa kubura akazi, ntabwo icyo ari ikibazo cy'ibindi ibyo ari byo byose ahubwo watekereza, ahubwo ni umuryango wose wihebye muri rusange kuko udafite icyerekezo. Abantu bahora bahangayitse iyo baryamye, ntabwo bamenya niba bari bubyuke cyangwa se niba bari bugendanire ko. Kugeza igihe hafashwe icyemezo gikomeye cyo gukemura ibyo bibazo, imyigaragambyo izakomeza. Bamwe bashobora kuvuga ko iyi myigaragambyo ari ibikorwa byo kwangiza n'ubundi bugizi bwa nabi, ariko icyo bagomba kumenya ni uko habayeho inabi kuva mu myaka 50 ishize, kandi ugutesha agaciro kw'abantu kuva muri iyi myaka 50 ishize kwakomeje kubaho kugeza amagingo n'ubu. Ibyo kandi nta kindi cyabivuye muretse guhezwa, kutagira akazi cyangwa se kubura ibiryo mu ngo z'abaturage. Abahejejwe inyuma n'abo bana babo badashobora kujya mu ishuri, ndetse n'abarwana kandi no kwishyura fakture zabo bashakanye iyo barwaye kandi bakeneye imiti, bakanabwirwa ko itaraboneka mu gihe. Nyamara hari abandi bategetsi mu myaka 50 ishize, bose ibyo byose babibonaga kandi ku kiguzi gitoya. Basezeranije abaturage ejo heza, ariko ntabwo byigeze bibaho. Ibindi nk'ibyo byakomeje kujya bibaho. Waba ufite amata ukayagurana amazi, ubundi twakagombye kuba tubonera ku kiguzi gitoya. Basezeranije abantu ibintu byinshi, ariko burya barababeshyaga. Benshi banyitezeho kuvuga kuri siporo, ariko icyo bagomba kumenya ni uko uyu munsi duhagaze nk'intwari kandi zirengera igihugu cyacu n'abenegihugu. Duhagaze nk'intwari dushyigikiye ibintu byose bihesha ishema Mozambique. Kuva kera uhereye mu gihe cy'abakoroni, abategetsi b'abakoroni bakoresheje amayeri atatu yangiza yo kuyobora ndetse no kugirira nabi abaturage, bakabakoresha mu buraya kandi bakabarangariza mu myidagaduro, mu mupira w'amaguru, kugira ngo abaturage babazubaze bavane ibitekerezo ku bibazo yaraje ishinga. Ni ngombwa rero gusobanukirwa ibyo ahahise. Mu gihe rero kuri ubu ngubu tubona siporo byihariye nk'umupira w'amaguru mu buryo butandukanye na mbere, ni ngombwa ko n'ubundi tunibuka ko ari no mu buryo bwangiza bwakoreshejwe mu kugenzura Abanyafurika mu gihe cyo kwiyamamaza, aho nagiye nerekana icyerekezo cyacu ku gihugu. Umugambi wanjye wari uwo gushyiraho ibibuga bya basketball bigera ku 1000 mu mujyi wonyine wa Maputo, hibandwa cyane ku guteza imbere basketball y'abagore, aho ikipe ya Mambi yatsindiye ibikombe byinshi ndetse ku rwego rwa Afurika. Dufite ubuhanga mu mukino wa hockey, ubuhanga bwo kurwana mu mikino nka Shotokani, Shukokai ndetse na Tangsadu, muri judo ndetse no mu mupira w'amaguru w'abagore. Dufite kandi ubushobozi muri siporo ndetse n'iteramakofi. Intego rero dufite niyo guteza iyi siporo imbere, ariko kugeza ubu ngubu icyo dukize imbere ni ukwibanda ku kubaka igihugu cyiza, guteza imbere siporo izamura ubukungu bw'abayikora, ubuvuzi kuzamura ubukungu, kuzamura uburezi, ubwikorezi, umutekano, demokarasi no guharanira ko hajya hakorwa amatora mu buryo bwiza, kandi tugaharanira guhagarika gufata ku ngufu ndetse no gushimuta n'iterabwoba. Ibyo tuzibandaho ni siporo, harimo n'umupira w'amaguru. Icyo kikaba igice tugamije guteza imbere. Ni nk'aho dukeneye kuzamuka kugira ngo uturinde imvura, kuko bitabaye ibyo ngibyo twazanyagirwa. Hari amakuru amwe n'amwe yo byari gukwirakwizwa na televiziyo y'igihugu nka programme ya TVM yerekana ko ibintu byose ari byiza mu imbere mu gihugu ku mupaka wa Resano Garcia, nyamara ntabwo ari byo. Ntabwo dushaka ko televiziyo rusange y'abenegihugu nka TVM, televiziyo ya Mozambique, itubeshya ibinyoma nk'ibyo ngibyo kandi iterwa inkunga n'imisoro yacu. Nyamara abagize inama y'ubutegetsi bakabyishimira, bagenda mu modoka nziza yanyweye esanse ku gitoro gihendutse, banywesheje ku misoro y'abaturage, abana babo bakiga neza ku misoro y'abaturage bahembwa. Iki nta nicyo kintu tugamije guhindura. Serivisi rusange zigomba gutanga ku Banyamozambique kandi ku giciro cyo hasi.
rero na televiziyo igomba kubitanga amakuru y'ukuri ahuza neza n'ibyifuzo by'abaturage. Gutanga amakuru agoretse anyuranya n'ugushaka kw'abaturage ntabwo ari byo dukeneye. Televiziyo zigenga nazo zananiwe gukora ibihangano nyabyo kubera hari impamvu z'amafaranga. Mu ngabo za Mozambique biravuga ko hari abasirikare batoya bagerageje kurengera abaturage ariko bakaba bagiye kwirukanwa ari byo bazira. Niba aba basirikare rero birukanwe, bishobora no gutuma abantu batishimira ubutegetsi buriho. Kubirukana bishobora kongera umubare w'abantu batanyizwe n'ibikorwa bya guverinoma. Ku basirikare bose mu ntwari nyazo, kandi ejo hazaza h'iki gihugu hari mu biganza byanyu. Ntimukurikize amategeko abogamye kamwe n'iyo mwakibasirwa. Mwiyemeje gushyigikira ndetse no kurengera bagenzi banyu, kandi iyo mihigo mwayigiye imbere y'ibendera ry'igihugu. Ni ngombwa kurwanya amategeko yose anyuranya n'iyi ndahiro. Mbere yo gusinya ku cyifuzo icyo ari cyo cyose cyangwa gukora ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ni ngombwa kubanza kwerekana ubumwe n'imbaraga zanyu. Niba uhagarariye benshi, mu by'ukuri yerekane wigaragambye mu mahoro kuri stade nka Machava cyangwa se Deseto n'ahandi hose ushobora kumvikanishwa ijwi ryawe. Iyo utanga amatike ku bakene badafite ibikenerwa by'ingenzi nk'ibiryo, uburezi, akazi, ubuvuzi, umutekano, ubutaka n'imiturire, ibande ku gukemura ibyo bibazo bikomeye. Ntukarangaza abantu mu buryo bwo gutanga amatike y'imikino kugira ngo gusa wongere umubare w'abitabira. Shyira imbere ibyo abantu bakeneye by'ukuri kuruta ibyo. Ntabwo rero mbuza abantu kwitabira imikino, ya numvikane neza, ariko ndi hano kugira ngo nshyire ahagaragara abagamije kugaragaza abantu n'amasezerano yabo y'ibinyoma binyuze mu myigaragambyo. Abo ngabo ni abantu bamwe batigeze batanga ubuvuzi, ibiryo, imihanda, akazi cyangwa se uburezi ku baturage, ariko bagatanga amatike y'ubusa ku mupira w'amaguru, ariko nanone ntibashore mu iterambere rya siporo. Dufite abakinnyi bafite impano zishoboka ko banamenyekanye ku rwego mpuzamahanga bakaba batwara n'imidari mu mikino y'Olympique, ariko ibyo ngibyo birirengagizwa kubera ko ubutegetsi bwa Frelimo buriho butabaha amahirwe. Ni ngombwa kwibanda kuri politiki ya siporo, ingamba zo kuyiteza imbere ndetse no guha abakinnyi agaciro kandi bagashyigikirwa. Dukeneye guha imbaraga abantu bafite ubumenyi n'ibikoresho kugira ngo habeho iterambere. Abantu ntabwo ari abaswa. Ayo mayeri yanyu yo kubeshya barayavumbuye. Mu gihe cyo kwiyamamaza, abantu bagaragaje ko banze ruswa kugira ngo iyo mwari muri kubaha babaha amajwi mukunde mubone itsinzi inyuze mu kinyoma. Berekanye ko babavumbuye kandi ko badakoreshwa mu buryo bworoshye, ntibayobowe ko bahejwe inyuma. Mu bihe byashize abantu bagiye bahura no kwangizwa ndetse no guhezwa, ariko ubu ngubu nibo barimo kwitwa abangiza. Ahubwo ubu kandi abayobozi bategereje ko tureka tukanarambirwa kuvuga, ariko ntabwo bishoboka. Niba mwibeshya ko bishoboka, ntabwo bishoboka mwe kwibeshya. Ntabwo tuzarambirwa guhezwa, tuzarambirwa guhezwa, ariko ntituzarambirwa guceceka kubivuga. Tuzarambirwa gukomeza gutanga ruswa, ariko ntabwo tuzarambirwa kuyigaragaza. Tuzarambirwa gushimutwa, ariko ntituzarambirwa kubirwanya. Tuzarambirwa kubura amashuri, ubuvuzi, ingendo zigoye, ibikorwa remezo bibi, ndetse yewe n'imibabaro yikorewe n'abaturage. Ariko ntabwo tuzemera kwa kukarengane gakomeza kubaho igihe kitazwi. Tuzakomeza guharanira uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu. Ntabwo twitaye ku bikorwa biturwanya nko gufungwa, urugomo cyangwa se iterabwoba. Tuzakomeza guhagarara dushikamye munsi y'ibendera. Twiyemeje ibyo byose, kandi tuzakomeza kwihangana kugeza ku mpera. Ubutumwa bw'indirimbo yubahiriza igihugu bwo kutemera igitugu ndetse no kubimbata gihamye ryacu riyobora gushishikariza Abanyamozambique kujya mu mihanda bigaragambye. Riyobora Abanyamozambique gukomeza no kubashishikariza kujya mu myigaragambyo. Abantu ntabwo bazacikikeshwa. Imyigaragambyo yacu ntabwo ireba Venancio Mondlane gusa, ahubwo ni hafi imyaka 50 abaturage bababajwe. Mu myaka 50 ishize ubukene bwarushijeho kwiyongera. Ubu ngubu umubare w'Abanyamozambique bakennye wiyongereyeho ku kigero cya 80% n'ubukene bukabije. Mu magambo yoroshye, miliyoni 23 z'Abanyamozambique babayeho nabi. Aba bose bakaba baranegekajwe na sisiteme ya Frelimo iyoboye ubutegetsi bwa Mozambique.
abantu barimo myigaragambyo bakunze gufatwa nk'abateza ibibazo ariko kugeza magingo ya ngaya babitewe nuko bahejwe inyuma n'ubukene muri Cabo Delgado ahantu hose hari ibirombe ministri w'ingabo azuko ibintu bimeze amasosiyete harimo na bamwe mu bategetsi nibo bari kungukira muri ibi ngibi mu gihe nyamara abaturage baho bababaye abaturage bihanganira ingorane zikomeye aho maginga ya ngaya ihohoterwa ryamaze gutwara ubuzima bw'abantu barenga 50 nubwo amakuba nk'aya ngaya yabaye nta gisubizo gifatika leta yatanze nk'inyicyo ku miryango yabishwe aho gukemura ibyo bibazo by'ingutu bisa naho bibanda cyane kubirangaza nk'imikino y'umupira w'amaguru ndetse no gutanga ibinyobwa by'ubusa nyamara ibyifuzo nyabyo by'abaturage bikomeje kwirengagizwa bari gutanga inzoga n'ibiyobyabwenge nka za canga na nipa muri leta ya Zimpeto ariko ntabwo ngo wari umuti Ibyo ngibyo ni ibisamaza by'akanya gatoya kugira ngo abantu bibagirwe ibibazo byabo birimo guhezwa igihombo n'ihohoterwa bakorerwa na polisi guverinoma yarananiwe gufasha abakeneye ubufasha ariko yamagana bwanga imyigaragambyo ikavuga ko yangiza ariko ikirengagiza ibikorwa bitemewe by'abapolisi n'abayobozi bo mu rwego rwo hejuru imbaraga zacu rero zirimo kugira ngo icyo kintu gihinduke Amnesty International urukiko mpuzamahanga mpanabyaha umuryango w'abibumbye hamwe n'inteko ishinga amategeko z'i Burayi ibi byose biri kuba byari aho ngaho bareba ibinyamakuru bikomeye nka za Bloomberg Reuters CIBC CNN ndetse na za Al Jazeera zibivuga neza zikavuga ko ibintu byifasha muri Mozambique nyamara igitangaje ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru cyo kirabeshya ahubwo kikabeshya abaturage ko ibintu ari byiza ahubwo kabigaragambye aribo banzi b'amahoro kabangaba bagamije gusubiza inyuma Mozambique kandi nyamara izo ntwari za Mozambique zigamije kugobotora Mozambique mu biganza by'abanyagitugu ariko nyamara ibyo binyamakuru mpuzamahanga nibyo biri gufata iya mbere mu kubwira abatuye isi ibiri kuba n'akarengane turi guhura na kw'iwacu ariko biri kubisira reba kandi ukuri ntabwo gushobora guhishwa nubwo ibitangazamakuru bimwe byagerageje kugoreka inkuru bakavuga ko abanyamozambike benshi badashyigikiye iyo myigaragambyo ukuri nyako kuragaragara turimo guhura n'ibibazo bikomeye duhagaze hamwe mu kurwanira igihugu cyacu ibendera ryacu ndetse n'abazadukomokaho amateka azibuka iki gisekuruza nticyananiwe gutanga ubutabera kandi kizabera urugero isi peretse kumva ikiganiro cy'abanyamakuru kuri RDP Africa bagiranye na Edgar uhagarariye ubumwe bwa Portugal numvise ari kuvuga ko hari impungenge z'uburiganya bushobora kuzaba mu matora yarateganijwe muri Angola mu 2027 agaruka ku bibazo twahuye nabyo ubu ngubu Mozambique yavuze ko iri gutanga urugero rwiza ku isi yose kubera ko turi kuganira ku butabera ndetse n'uburenganzira bwa muntu iyo rero ni intangiriro yo kwigobotora ubutegetsi bubi kuri ubu ngubu turimo guhinduka urugero rwiza rw'abahangana ku isi birashimishije kubona ubufatanye bw'abarwanashyaka nka Radi Raura nabo wagaragaje ko atishimiye igereranya ryakozwe hagati y'abanyamozambique n'abanyamerika bo muri Angola uko kwita ku rugamba kwacu n'ubumwe ni ngombwa kandi birashimwa hose abanyamozambike ubu ngubu bari kubonwa nk'intangarugero ndetse n'abanyamerika bo muri Angola amateka yacu nayo ubu ngubu bari guhinduka cyane cyane binyuze mu muziki mu bihe byashize twarakoronijwe tukajya dukoreshwa imiziki yo hanze neza neza umuco wacu dutandukana nawo gusa ubu ngubu hari imbaraga z'urubyiruko muri Mozambique biteguye kubyutsa ibihangano byabo by'umwimerere bagakora filimi zabo umuziki n'ibindi byinshi kandi by'umwimerere Mozambique ubu ngubu iri gutanga urugero rwiza ku isi yose ndetse igakangurira Angola gukurikiza imiyoborere yacu urugero ni nk'urubanza rwa mica n'uruherutse kuganirwaho mu nteko ishinga amategeko ya Angola rukanagaragazwa nk'urugero rwiza amahanga yose abaharanira ubutabera demokarasi n'uburenganzira bwa muntu bose bashyigikira icyifuzo cyacu reka dukomere kandi dukomeze muri iyi nzira ntabwo ari Mozambique gusa ahubwo no muri Afurika muri rusange urugendo rwacu ntabwo rureba gusa abanyamozambique ahubwo ni intambara ku mugabane wose iyi ni intambara ku bantu bahura n'agasuzuguro kandi babayeho nabi munsi y'ubutegetsi bubi ku isi
turimo gutanga urugero reka rero dukomere kandi ntitubure ibyiringiro bavandimwe tugomba guhagarara kandi dushikamye mu kwiyemeza uyu munsi turizihiza umunsi wa gatatu w'icyiciro cya mbere cy'ibikorwa byacu bikomeje urugendo rwacu ruzakomeza rurenge ku kindi cyiciro hazaba ibyiciro byinshi by'imyigaragambyo kugeza ibyavuye mu matora byerekanye amahitamo ya nyayo y'abaturage bakoze n'amahitamo agaragaza ko ishyaka PEDEMOS ariryo ryatsinze amatora Frelimoni yemere gutanga ubutegetsi mu mahoro ntabwo tuzahagarika imyigaragambyo yacu itageze ku ntego twashyizeho ariko kandi ni ngombwa kwibuka ko impinduka nyazo zidasaba umuyobozi umwe buri wese muri twe harimo n'urubyiruko ashobora kuyobora ndetse no gutwara iyi mpinduramatwara mu gihugu cyacu muri abayobozi mu miryango yanyu mu turere twanyu no mu ntara zanyu muri abayobozi ba Mozambique rero nimufate ubuyobozi bavandimwe uyu munsi ku munsi wa gatatu w'iki cyiciro mfite icyifuzo ku bantu bumva ko badashobora gutanga umusanzu wabo muri ibi kubera ko ari abakozi ba leta gusa bakumva ko badashobora gutanga umusanzu wabo kubera gusa ngo ko ari abapolisi cyangwa se abacuruzi bakorana na leta kuko bazi ko bahabwa amasoko na leta kuva saa cyenda za mu gitondo kugeza saa kumi z'ijoro ni isaha imwe gusa nimureke twese mu gihugu mu mijyi mu turere abari mu myanya y'ubuyobozi twese tujye mu mihanda dusakuze reka tuze guhonda ku nkono n'amasafuriya turi hamwe nk'ikimenyetso cy'ubumwe ndetse no kwigaragambya reka tuze gucana buji kandi dutambutse amajwi yacu muri ubwo buryo bw'amahoro aho turi hose reka ducane buji tuvuze amahoni n'imodoka kandi turirimbe niba udafite isafuriya cyangwa buji fata ibyuma cyangwa inkoni ebyiri icyangombwa ni ugutera urusaku n'akavugirizo guhera saa cyenda kugeza saa kumi reka duteze akajagari mu gihugu hamwe na hamwe n'ibintu byose dufite bishobora guteza urusaku tubikoreshe birimo ibikoresho byo mu gikoni vuvuzera ifirimbi imfunguzo mbese ikintu cyose dufite cyateza urusaku reka tugikomange tunavuza akaruru n'akavugirizo ku munwa vuza ihoni niba utwaye imodoka cyangwa se ukoresha ikindi kintu icyo ari cyo cyose gisakuza kuva saa cyenda z'ijoro kugeza saa kumi z'umugoroba reka twese twitabire abadashaka kwerekana imisanzu yabo nabo bemerewe kwitabira muhonda amapanu muvuze vuvuzera kandi mu turere murimo nimukore ibishoboka byose ku buryo urusako mu buryo ubwo aribwo bwose rushobora gusohora abayobozi mu biro umuntu wese yemerewe kwitabira akoresheje igikoresho cyangwa se uburyo ubwo aribwo bwose bwo gusakuza ndetse no gukoma amashyi uyu munsi bibutse ko ari ku nshuro ya 15 gushingo muretse tuzamura urusaku rwacu hamwe navuvuzera guhera saa cyenda za mu gitondo kugera saa kumi ahantu hose habe hagaragara ko twese duhagaze ku maguru abiri mu guharanira ko ubutegetsi bugaruka mu biganza by'abanyamozambique ndabashimira ubu ngubu twujuje intego yacu y'abantu 100,000 baba bakurikiye ibiganiro byacu live kuri ubu ngubu abantu 100,000 baradukurikiye live ibi ngibi birerekana inkunga ikomeye iki ngiki ni ikimenyetso cyerekana ko dushobora kuba twaratsinze amatora duciye umuhigo wo kurebwa n'abantu benshi live muri afurika ibi ngibi kandi bingira umunyapolitike wa mbere uvuga igiportugali ugeze kuri iyi ntambwe tumaze kurenga 167 igikorwa kitigeze kibaho muri Mozambique mu bihugu byacu nka mu bindi bihugu byacu byose bikoresha igiportugue ntabwo byigeze bibaho nubwo bavuga ko dushyigikiwe 20% gusa ariko ibikorwa byacu birivugira abavandimwe bacu muri diaspora i Burayi no muri Amerika nubwo mudashobora kwifatikanya natwe muhonda ku masafuriya ariko mushobora gutanga umusanzu wanyu mwifata amashusho magufi ku masegonda 30 kugeza kuri 45 mukagaragaza ko mushyigikiye Mozambique maze mu magambo yoroshye uko nguko ubwo butumwa bwanyu mushobora kubushyira ku mbuga nkoranyambaga mu rwego rwo gushyiramo kamurara abadukurikira
Reka twerekane ubufatanye n'ubwitange mu mibereho myiza y'ejo hazaza y'igihugu cyacu. Muri ayo mashusho ushobora kuvuga uti imundo muri Mozambique harakabaho Mozambique harakabaho ubutabera bw'amatora n'andi magambo menshi gusikiriho nuko buri wese yemera gukoresha amagambo ashatse uko abyumva. Reka tubikubire muri video y'amasegonda 15 na 20 cyangwa 30. Ndashaka kandi gushimira abadushyigikiye muri Angola muri ibi bihe byacu turimo. Murakoze cyane kuba muhagararanye kandi mugahangana natwe. Reka dukora amashusho ashyigikira Mozambique. Reka dukora amashusho ashyigikira demokarasi ya Mozambique. Reka dukora amashusho ashyigikira amatora akwiriye ndetse n'intsinzi ya Venancio Mondlane n'ishyaka ryacu. Reka twuzuze ku mbuga nkoranyambaga aya mashusho y'amasegonda 30 kugera kuri 15 cyangwa 45. Ndashaka amashusho menshi ya Guinea Bissau, ndashaka amashusho menshi yo muri Sao Tome Principe, muri Portugal, muri Brazil, muri Maroc, muri Hong Kong. Turashaka amashusho mu rwego rwo gushyigikira Mozambique. Reka duhuze kandi twerekane ko dushyigikiye Mozambique dukoresheje aya mashusho ku mbuga nkoranyambaga. Reka duhagurukire kuri Mozambique dukoresheje aya mashusho kugeza saa 9 z'umugoroba. Reka duhagurukire hamwe duhonde ku masafuriya, ku nzugi z'imiryango yacu, ku madirishya, ku mahoni cyangwa se kubari muri bisi muhonde ku nkuta za bisi, tuvuze vuvuzera ifirimbi n'amahoni mu modoka zacu, muririmbe muvuze induru guhera saa 9 kugeza saa 10 z'umugoroba. Ndasaba televiziyo nka za TVM, STV, TV Siseso ndetse na Miramar ko nabo baza gufata amashusho ku mihanda kugera saa 9 z'umugoroba, cyane bazi gukavaringa iyi event. Bagomba kuza gufata amajwi n'amashusho y'abantu bari mu matsinda muri ubwo buryo mbivuzemo bari mu bikorwa, kuko ibikorwa barimo ntabwo ari ibikorwa biteye isoni ku buryo mutabyereka abandi b'abanyantege batashoboye kuza mu muhanda ariko bashobora kubikurikira kuri televiziyo. Uyu munsi uburyo twakurikiwe live birerekana ubumwe n'imbaraga zacu mu gushyigikira turwanira ubutabera na demokarasi. Tugomba twese kwitabira iyi mirwano. Aya mahirwe yacu ni amahirwe Mozambique yahawe n'Imana yo kubona impinduka za demokarasi ndetse no kwibohora ingoyi y'igitugu gikabije cya FRELIMO kimaze imyaka 50. Uyu ni umwaka udasanzwe kuri twebwe Abanyamozambique. Mbega ni umwaka umwe dushobora kutazongera kubona ukundi. Hano muri iyi Mozambique yacu hari umwuka w'impinduramatwara nk'iyi ngiyi. Mureke tubikore kandi tubikorane kugira ku nsinzi ubudacogora, twese hamwe dufatikanije birashoboka. Nibyo ngibyo nashaka kubagezaho bavandimwe. A começar por Angola, que já disseram, nós queremos ser como os jovens moçambicanos. Esta é a oportunidade de nós moçambicanos. Não teremos outra. Esta é a grande oportunidade. Há uma atmosfera revolucionária que está sobre Moçambique. Então façamos isso. Façamos isso. Meus irmãos, um forte abraço para todos vocês. Um forte beijo e tchau!